Abarwanyi ba AFC M23 batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagasubije inyuma mu buryo bukomeye cyane, bahanwe mu buryo budasanzwe. Inyeshyamba cyangwa se abangaba ba Wazalendo cyangwa se Wazalendo muri rusange babashije rero ko basubizwa inyuma, bakubiswe inshuro, bakubiswe iwarikare, irumvikana mu gihe rero bashaka kugira ngo abagabo bombi, uyu mugabo uyoboye Wazalendo yari yagaragaje ko rero agomba kuba yakisubiza ibice byo muri warikare, birumvikana. Ariko uko bihagaze ubu ngubu, M23 igize icyo isubiza uduce tumwe na tumwe n'ubundi iwarikare. Nyuma ko twisubiza, Wazalendo yaje kuvuga iti ndashaka nanjye kongera gusubira mu murongo mwiza wo kongera kugira uduce nabaga mfite. Umutwe wa AFC M23 urwanya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wasubije inyuma abarwanyi b'ihuriro rya Wazalendo, bashaka rero kukura mu bindi rifite mu misozi yo muri Buweni muri teritwari ya Warikare mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ibyo ngibyo byabaye byabaye mu mirwano ikomeye cyane yabaye mu ijoro ryo ku wa gatandatu, ndetse mu misozi ya Buweni, ubwo ni ku wa gatandatu tariki ya 13, mu misozi ya Buweni hagati ya groupement ya Rubereke ndetse na Walowa Yungu muri Warikare n'ubundi, aho amakuru nkesha ikinyamakuru Actualité cyo cyatangaje ko byageze mu gitondo cyo ku itariki ya 14, ubwo nejo ku cyumweru, itariki ya 14 ku cyumweru rwose, aho aribwo hagarutse ituze, aho byari bimaze imirwano yari ihanganishije z'uru Muhammed zombi. Nibwo rero hagarutse ituze kuko imirwano n'ubundi yari yarangiye, urusaku rw'amasasu utakiri kuvuga muri kino gihugu, muri kariya gace, muri iriya teritwari ya Warikare, muri ya misozi. Ari nayo mpamvu ubu ngubu bavuga ko amahoro amaze kugaruka, kuko iminwa y'imbunda ntabwo ikiri kuvuga, ntabwo ikiri gusohoka mu masasu. Ari nayo mpamvu ubu ngubu abaturage batuye Warikare, muri iriya teritwari ya Warikare, ubu ngubu batuje nta kibazo, nyuma yo gukubita mu buryo bukomeye cyane Wazalendo. Ikinyamakuru Actualité nibwo cyagaragaje ko abarwanyi ba Wazalendo bashakaga gukura AFC M23 mu birindiro ifite mu misozi kuva muri Kamena n'ubundi muri uyu mwaka. Ariko rero uwo mutwe wa AFC M23 ubabiri bamba cyane, ariko Wazalendo yari yagerageje kubakuramo duhereye muri Kamena, mu kwezi kwa Kamena muri uyu mwaka. Ariko rero umutwe wa AFC M23 ubabiri bamba mu buryo bukomeye cyane, kuko nyuma y'uko amasasa avuze menshi, M23 ikambura utundi duce two muri za Masisi, mu misozi ya Masisi, ikaba yarananiwe kuba yakongera kugarura utwo duce two muri Masisi. Ndavuga Wazalendo itwambuwe, itwirukanywemo, ndetse ikanatwamburwa na AFC M23. Rero ubu ngubu abarwanyi ba Wazalendo bashaka gukura AFC M23 mu birindiro bari basanzwe bafite muri iyo misozi kuva muri za Kamena muri uyu mwaka, aho rero byarengeye umutwe wabereye ibamba, aho ugukomeza gusubiza inyuma abaje bashaka kubasagarira. Nyuma rero yuko basubije inyuma aba Wazalendo
bahise berekeza muri groupement ya Waloa Yungu. Ubu ngubu bariho bari gukwirwa imishwaro. Ibi murabizi ko bibaye nyuma y'uko n'ubundi AFC M23 yambuye uduce two muri Masisi tugera ku 8, imidugudu 8 yose yo muri Masisi. Ubwo rero nabwo bahavuye bavuga uti twebwe ntabwo tuzihanganira ko AFC M23 iguma turaduce buracyatoya kujya kutubohoza, ariko amahirwe yabyo yo ni makeya, amahirwe yabyo rwose ni makeya. Ari nayo mpamvu ntekereza ko muri AFC M23 aho bafashe batarekura, dore ko n'ubundi bafite gahunda nyinshi zo kongera gufata ibindi bice bitandukanye. Ibyo bice rero bitandukanye bikabyafatwa bari kugira ngo baharanire uburenganzira bwabo, by'umwihariko bw'abanyekongo bose, baba bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, abanyekongo, abanyamurenge bari kwicwa urubozo hariya. Ari nayo mpamvu bari kugerageza kugotagota ari gukorerwa ubwicanyi mu buryo bukomeye, babaje kuba batabara abaturage bo muri biriya bice. Birumvikana mu birindiro rero bya AFC M23 byagumye mu maboko yabo, ibintu byose ni amahoro. Makuru mfite rwose ubu ngubu nuko iminwa y'imbunda yahagariye itakiri gusakuza, ntabwo rwose ikiri gusakuza. Iminwa y'imbunda ntabwo ikiri gusakuza rwose, kuko ibyo birindiro byagumye mu maboko y'umutwe wa AFC M23. Ibirindiro byo muri Warikare byageze mu maboko ya AFC M23 muri Kamena uyu mwaka. Ubwo rero uyu mutwe wari ku rugamba n'ubundi rwo kuri inyeshyamba za Wazalendo mu birindiro byazo. Mbere y'uko M23 rihagera, ibirindiro bya Wazalendo byari za Warikare n'ibindi bice bitandukanye bahungiyemo, nabo batekereza ko bazabasangayo. Aho rero n'ubundi Wazalendo komeza gukubitwa inshuro, usanga utazi ibyabo, ari nako batambutse bahagirira nabi. Rero muri Kamena uyu mwaka nibwo Wazalendo yambuwe ibirindiro byabyo, ibirindiro byabo rwose. Nyuma rero nibwo n'ubundi baje guhita berekeza muri groupement ya Waloa Yungu, ari naho bakwiye imishwaro. Ejo bundi ubwo bakubitwaga bagasubizwa inyuma, ari naho basubiye. Ubwo icyo wenda wamenya nuko AFC M23 yo ikomeje gusonga mbere, ndetse ko nta gitekerezo cy'imirwano, nta gitekerezo rwose cy'imirwano kuba yahagarara, ahubwo igitekerezo nuko imirwano yakomeza. Icyo gitekerezo gihari ku mpande zombi, kuko ibiganiro byo nta ruhare byagize, ahubwo ababikurikiranira hafi bagaragaza ko AFC M23 igomba gutabara abaturage ba Kongo kugira ngo ntibakomeze kwicwa urubozo, kugira ngo rwose ntibakomeze kwicwa urubozo. Wenda nicyo wenda ushobora kuba wamenya muri kano kanya.
ndagira nkwibutsa ko dufite promotion nziza cyane ku bantu rero bifuza kwamamaza ibikorwa byabo ahangaha kuri Doma News Live. Abantu rero bashaka kugira ngo igikorwa cyabo ko cyaba kingana kose kibashe kuba cyakura kive ku rwego rumwe kigiye ku rundi rwego, ndagira nkubwire ko nta handi hantu ushobora kuba wabijyana bigatera imbere mu buryo bwo gutuma abandi babimenya uretse kuri Doma News Live. Ikigira promotion idasanzwe nuko mu gihe cy'amezi 3 yose promotion mu gihe cy'amezi 3 yose ushobora kutwegera tukwamariza ibikorwa byawe ku buntu rwose, nta na kimwe utanze uretse kuduha igitekerezo cyawe hanyuma tukakidevelopinga mu buryo bwo gusangiza abandi. Rero tugane tugufashe. Ushaka kutugana ushobora kutwandikira kuri nimero iri muri description uhita uyibona cyane, cyangwa se ukaduhamagara kuri iyo nimero n'ubundi tukabasha kuba twakwakirana yombi, byose bikaza kugenda neza mu buryo bwose butandukanye. Ikindi ushobora dukurikira ku mbuga zacu nkoranyambaga hanyuma ukabasha kubakurikira updates zose zihari.